Tiago, vou deixar ele. Ngaba tureba muri bande muri ngo za FRN ziyobona Yesu ngo nande na Kristo Yesu atinze byose kandi tushoza byose nawe uduhimbaraga ko mbona mwagukereye kwa gukereye kuko tuvuye kuri SADF mubyeyeye kandi mana itukanije tuzayitsinda turakeye dufite iminyago kandi twamenye SADF none niki mwagira abanyarwanda turi kumwe n'Imana dushyigikiwe nabo nabo twiyemeje kumuhoza u Rwanda kandi tuzatangira igihango. None se washimuse Sankara yakoze iki? Ntacyo yakoze kuko basanga turi benshi kandi nabo tuzongera ngo kwibohora no kubohoza u Rwanda n'Abanyarwanda. Muvuze ngo iki? Ibitambo bizaba ngombwa, intwari zizagaragara ariko tuzarubohoza kuko igihugu kigurwa amaraso nta kindi. Nibyo koko? Ntituzasubira inyuma, u Rwanda n'urwacu twese tugomba gucyura impunzi, abishaka atabishaka tuzabikora. Duharanire ubutwari ingabo za FRN. Turi kumwe n'Imana ishobora byose tuzatsinda.